Murakoze cyane Constance mutima ukeye ubundi njya gusoma amakomantere ndi excité ariko ndi excited reka mbivuge mu cyongereza ko mu gifaransa hari igihe bivuga ibindi ariko uyu munsi kumva ubuhamya bwa Roger bitwereka uburyo igihugu cyacu aho kugira ngo gishyire imbere abana uko umwana ari umutware ahubwo gishyira imbere icyo twakwita politike y'urwango. Nibaza uburyo umwana wabuze umubyeyi uko yaba yaramubuze kose bashobora kurega undi mubyeyi we ko ari we wamwishe, umwana atari we umureze kandi ari we ubifitemo, niwe umwana niwe wabuze umubyeyi, niwe wagombye gutanga ikirego. Ariko anyway, wabijyamo Roger, niba utwumva ndakwihanganishije kandi nzi ko atari wowe wenyine wabaye imfubyi kabiri. Nzi ko abantu bafunzwe mu Rwanda ubwo wabaye hari abana bigeze kumbwira ngo iyo aba twakoraga association ngo tukitwa abana bo kuri gereza, babana bagiye basura ababyeyi babo bafunzwe. Njya mbibona kenshi cyane mu makomantere abantu batubwira ngo muri abana babicanyi. Niyo naba umwana w'umwicanyi mfite uburenganzira bwo gukosora ibyo uwo mwicanyi yaba yarakoze cyangwa undi mwicanyi. Mfite uburenganzira bwo gutunga urutoki data waba wari umwicanyi ndetse n'undi niyo yaba ari we utuyoboye uwo mukuru w'igihugu cyacu. Kuba ndi umwana w'umwicanyi ntabwo bivuga ko nanjye ndi umwicanyi, icyaha ni gatozi. Noneho rero ikintu kibabaje ni uko abo baba abicanyi aribo bishyira hamwe, noneho abasigaye twese bakaduta mu gatebo kamwe kubera yuko ahari bifuza ko ibihe bizaza, kuko bizaza nibijya kubagezaho justice bazaregana hagati yabo, twebwe baratumaze. Kuko niyo politiki iriho, ndagira ngo mujye muyibona ukwiri. Abantu batungwa intoki iyo bagarura ngo za Parmehutu n'ibindi n'abuzukuru buzukuruza, nta bindi ni ukubera yuko abijanditse mu bwicanyi bo bameze gutya, bari kumwe n'aba extremiste bari ku mpande zombi baba bifuza guhuza. Ntabwo aricyo cyari cyanzanye, naje gusoma ubutumwa bwanyu. Ndagira ngo mbashimire cyane abantu bakomeje batwandikira batubwira ngo timu wariraye muraturamukije, natwe turabaramukije kuri iki kiganiro cya nyuma cy'uyu mwaka w'ibihumbi 2021. Emwe bamukunde ubundi tuba turi kumwe kuri pano yavuze ati mukomere la team. Nkunda kuvanga indimi kuko nibyo twebwe bana dusa nk'abakuriye hanze niko tuvuga, rimwe na rimwe bikabera abantu ikibazo, ariko mujye mutwihanganira. So la team wariraye waturamukije, natwe turakuramukije kandi twagukumbuye. Murakaza neza. Uwo ni Denise uvugira kuri chaîne ye, akaba avuga ati amateka nubwo yaba ari mabi tuzayavuga uko yabaye. Yigeze kuza kuturamutsa hano tutaratangira, ariko nawe twamukumbuye kubana nawe live mu kiganiro. Marie Douce Bemba yasubizaga Aime bamukunda amubwira ati nabonye ibikorwa byawe byinshi mu nkambi, uri intwari mukobwa mwiza, ntegereje ikiganiro cyawe. Icyo kiganiro nubwo bitari muri commentaire kizaba ku cyumweru kizaza, azaba ari ku itariki 19 z'uku kwezi, ndetse kizaba gikurikirana nuko kuwa gatandatu ku itariki 18 z'ukwa 12 hazaba hari ikiganiro cya SOS, nacyo muzatubona mu Louise azabibabwira neza. Louise wacu, kongera kubonana nawe uyoboye ibiganiro bizadushimisha. Nathalie Berlin nawe yavuze ngo basore n'inkumi muri iki kiganiro nkunda amazina yanyu mwese pe, ni meza yose rwose, asa namwe. Nkoranyavuga iyo ndi kuvugisha Delphine sinjya mwita gutyo, ubundi muvuga muri yandamutso mutima ukeye gatebu. Reka twe kuyajyamo bwakwira bugacya. Ruhumuza mbonye umutwe wa muzukuru navugaga ntazi ko ari kutureba, ati komera cyane Antoinette, ndakwihanganishije kuri ayo mateka wanyuzemo ukiri muto. Antoinette, hari igihe Constance yavuze ngo uhora kuri Facebook, nahise njya gushakisha umuntu witwa gutyo, nsanga hari ukuntu wahinduyemo akazina gato, ariko nibyo turakubona kandi ntabwo wajya gurwanira inyuma, urahari, uri hariya rwose, nuko ari ubwa mbere waruje mu kiganiro, ariko turakwihanganishije natwe nk'uko Ruhumuza bivuze. Hari uwitwa Jean Valjean
cyangwa Jean Valjean wavuze ngo impunzi zari muri Zaire zanyuze inzira ndende, inzira y'umusaraba ari wo muriro utazima. Muri iki kiganiro turi tuvuga ngo kuba imfubyi ntabwo byatumye nkibuka abandi, binyibutsa umunsi namenye inzira ndende icyo byavugaga. Nahise nshaka kugira iyanjye ngufi, mpita nibaza ku bantu bajya bafata ariya mezi 3 bakayakwedura cyane, ya jenoside ihora ivugwa umunsi ku wundi. Ntabwo ari uko nyisuzugura, ntabwo byari ibihe bisanzwe nabyo, ariko nanone kuba umuntu yarabibayemo yarangiza ntashake kumva undi muntu wagizwe imfubyi n'inzira ndende akamaramo imyaka n'imyaka, ndetse n'uyu munsi bamwe bakaba bakibirimo. Ari byo biganiro tuzagenda twumva by'izi impunzi twagombye gufasha, kubera yuko uku twaje mu bihugu bitwereka yuko muri aya mezi ngo ari amezi yo kugira ngo duhane amakado. Ese niki tudafite? Ni umuriro, ni amazi, ni za pizza Karasira yajyaga avuga, ibyo byose turabifite. Nyamara aya mezi ntabwo ari yo kugira ngo twakire, nayo kugira ngo twibuke aho twavuye, kuko nta munyarwanda uri hejuru y'imyaka 30 utarabaye impunzi. Mureke tubitekereze, twibuke bariya bana. Hari umwana witwa Mireille Twagira Maria wabaye mu docteur yarize yarabaye muri ziriya nkambi. Ese ntabwo twakwifuza kubona nk'abo bana? Mureke muri iki gihe nyuma yari bari wariraye aho twavuze kuri inzi imfubyi, tuze gusubira inyuma twibuke abari mu bupfubyi n'ubuhunzi. Urakoze cyane Jean Valjean. Esperance M, sinzi niba ari Mukashema cyangwa indi M, niba ari wenda muramukije, yavuze ngo wihangane muvandimwe, nge nagarukiye mu Isake. Ubwo yabwiraga Tuyishime Antoinette ngo nkwifurije kuramba, ngo uri hagati kateretswe n'Imana, komera. Tete nawe yavuze ngo ihangane, ngo twari kumwe, ubwo nabyumvise. Imana yaturokoye ntaho yagiye, komera ku Mana yawe. Nicyo nkundira ibi biganiro, uzibonamo uko uvuze aho waciye haba hari umuntu wacecetse, cyangwa se wibaza ko ari we wenyine wagiye abona izo ntumbi ziri kuvamo inshishi n'iki. Nyamara yagira Imana kumva undi muntu uhagaze akavuga ati nanjye nakongera nkabaho. Nicyo cyiza cyo gutanga ubuhamya, nuko twese twibonamo. Uwo Tete mushobora kuba mwari kumwe. Uwitwa Rwanda Rwiza nawe yavuze ngo inkotanyi kumva ziri gushakisha se abantu barokotse ubwicanyi bwo muri Congo. Antoinette, ntabwo bufite umuntu niko yarakubabajije. Reka nsubize Antoinette, nge ufite ijambo. Ubwoba nicyo kintu cya mbere kibi gishoboka. Nta bwoba, nta cya kintu bajya ipfunwe, nta kintu na kimwe abo bicanyi bagira ubwoba, bagira ipfunwe, bagire gute, kuko umunyarwanda yaravuze ngo nzangaya imbwa itazansangayo. Ikintu cyitwa ko ari kibi badukorera no kudutwara ubuzima, ariko nabwo tuzaba twarasize tuvuze. Frank Chakacha Zinga, ayo mazina ndi kuyakunda cyane, ngo mukomere cyane, nanjye ndahari madamu we, iyo nzira nanjye nari mpari. Mbese na Tete uwo Frank nawe mwari muri kumwe, turamuramukije cyane. Evelyn Gigi yavuze ngo ihangana Antoinette we, ndaguhobereye. Iyo bavuze ibya Congo ngira ubwoba bwinshi pe. Nibyo, ibi bintu tuba turi kuvugamo ubuhamya, dusubira inyuma tugasubira muri bya bihe. Buri wese ahita yibaza muri ibyo bihe, ariko ntabwo tubikorera gusa kugira ngo kuhasura, no kugira ngo twibuke abakibirimo kuko barahari. Ariko nanone dufatane urunana tuvuge ya never again iri meaningful, apana iyi ngiyi bajya bavuga yo kubeshya gusa. Jeannette Baho nawe yavuze ngo ariko Mana we, agahinda twagize ni kenshi pe. Nibyo, kandi ubwo twakagize ni nako tugomba kugira umunezero, ntabwo tugomba guheranwa n'agahinda. Jean Valjean yongeye ngo les crimes du FPR sont innommables. Awabivuga ngo abirangize. Aime Bamukunde yongeye ati urakoze Antoinette, tuyishime ku buhamya bwawe, ntituzibagirwa imiborogo y'abana bagoga mu mugezi wa Ruwaraba n'imirambo yarerembaga mu mazi. Abo bose ntituzabibagirwa kandi bagire ihuko ridashira.
ntabwo ari nditegura ayo makomantere mu mbabarire nyabona gutya. Jeannette Baho yavuze ngo Antoinette Imana ishimwe ko wabonye ababyeyi bawe. Yvette Umuhire ndamuramukije, nawe ari mu bategura ikiganiro cya SOS tuzaba turi kumwe kuwa gatandatu utaha. Yavuze ngo merci pour ce témoignage Antoinette, Imana ishimwe. Nawe Imana ishimwe kuko ubwawe Yvette utakugira muri ibi bihe byaba ari igihombo. Kagoma Aigle yavuze ngo wariraye we, umutima wanjye wari warabaye ikoro ngo mu gifaransa ni kayu, ngo kuvaho ntangiriye kumva wariraye ikoro byarashonze. The difference we make. Urakoze Kagoma. Isaac Mango nawe ati ariko generation yo muri 79 kugeza 99 bahuye n'uruva gusenya, ntibigeze bamenya uburyohe bw'igihugu cyabo. Ubu nibabyara bazaha abana babo ayahe mateka atarayatuzi y'umubabaro. Ndibaza yuko buri wese muri twe ariyo muri generation, nibyo niko bisa kubera ko twahuye n'umubabaro. Twagombye guha abana bacu tukabaraga uwo mubabaro, ako gahinda, ubwo bugome, rekada. Ibyo nibyo ahubwo dushaka guca. Turashaka kugira ngo tujye tubabara ariko twongere duseke, twongere twishime, twe guheranwa n'agahinda. So Isaac uzongere utwandikire niba nawe uri muri iyi generation, tukubwire ngo nibyo. Gusa rero hari byinshi namenye. Iyo bavuga umuganda twajyaga tuwujyamo, twajyaga dukora animation. Abantu bazi ko ngo animation ari ukuririmba gusa, ngo indirimbo byaradushimishaga. Njya nibuka twavugaga Ramba, Sugira, Sagamba, Tera Imbere, ibyo bintu byose ndabyibuka. Kandi iyo mbivuga abantu bajyaga bavuga ngo yenga ibyo ngo nibyo kwerekana yuko wari ushyigikiye Habyarimana, ariko ari president nkuko niko byari bimeze, nkuko hari n'abashyigikiye Kagame. Kuba abantu bakora animation cyangwa baheranwe n'agahinda ntabwo ari ukuvuga ngo baba bari kumwe n'uwo mutegetsi, kuko uwo mutegetsi ntabwo ari u Rwanda. U Rwanda ni urwacu, ntabwo umutegetsi ari we ugomba kugena uko tubayeho. Okay. Kalala Dodo ati nous condamnons le livre de Saint-Exupéry qui a été envoyé par Général Kabarebe au DRC pour démontrer qu'il n'a pas eu de génocide au Congo. So, ndi kwibaza ko Kalala Dodo yavugaga yuko hari igitabo cya Saint-Exupéry cyoherejwe na Général Kabarebe kishaka kuvuga yuko nta génocide yabaye muri Congo. Ribara uwariraye. Kuba ribara uwariraye nuko génocide, ibyo urakoze cyane kutuzanira icyo kintu cya génocide. I wish ko niba utumva ikinyarwanda nakagusubije mu gifaransa, ariko ntabwo mbishoboye. Gusa niba wadukurikiye ni ukuvuga ngo hari umuntu wenda uri kugusobanurira akubwira ko icyo kintu mu banyarwanda gihari cyo kuvuga kuri za génocide. Ntabwo ari ONU itaradutabaye, ntabwo ari ONU n'uyu munsi yicaye kuri mapping report izaza kutuvugira amateka. So ibyo Kabarebe wanditse muri mapping report nk'umuntu umwe wakoze génocide, ntabwo ari we uzajya kuyihakana cyangwa kuyemera, kuko hari abayirokotse, hari n'ababuzemo ubuzima, miliyoni na miliyoni zivugwa. Ntabwo ari génocide yakorewe abahutu gusa, hari na génocide yakorewe abanyekongo. Iyo uzirebye usanga hashobora kubamo génocide nk'icumi zitandukanye. Ibyo rero ntabwo ari byo tuzicara ngo dutegereze, ahubwo tuzakomeza twivugira amateka, duhanagurana amarira. Ibyigishwa n'ibihari ntabwo ari byo duhimbarajeho ngo zaibuka, ngo ibyo ngibyo nta kintu bitubwiye, kuko umuntu aribuka igitondo ku kindi. Uko umwana wawe agiye, afite umwana ufite imitego, anyibutsa data, ntabwo ntegereza ngo igihe n'iki ngo nibuke. N'undi wese turi kumwe niko bimeze. So uwo Mukabarebe wohereza na Saint-Exupéry cyangwa whatever wanditse icyo gitabo, natwe dufite ba Charles na twari turi kubavuga, dufite ba Jury, dufite ikindi gitabo gishyashya cyasohotse kigenda kivuga kuri ubwo bwicanyi cyitwa Do Not Disturb. So niba ntabwo turi muri competition, ariko
non seulement tuzivugira amateka ariko n'ibitabo ubu biri gusohoka biri kugenda bivuga ku bwicanyi bibyita amazina. ONU rero nikomeze ifata umwanya wayo, nta nubwo turi kubyihutisha cyane kuko ntibibuza yuko twibuka abacu. Urakoze cyane Kalala Dodo. Marie Kampororo nawe yavuze ati Antoinette témoignage yawe nimwe muri nyinshi zitaranavugwa kubera hari abadashobora kuvuga. Ijwi ry'imfubyi nimwemerera inkotanyi kuri zimya zogatsindwa. Inkotanyi batweretse yuko mu buhamya twagiye twumva muri iyi myaka ibiri twamenye yuko atari gusa imfubyi batoranya, ahubwo ko rimwe na rimwe n'amagufa bayatoranya. Byaba ngombwa kubwo gucuruza bakayashyira hamwe, abantu bajya kubara bagasanga amagufa ashobora kuba ari mu nzibutso zo mu Rwanda hari igihe arenga umubare, nta nubwo hari igihe arenga umubare w'abatutsi babarwaga ko babaga bari mu Rwanda. So bafata icyo nakwita ngo abapfuye bakabatandukanya, bagatandukanya imfubyi, nyamara rimwe na rimwe bakenera gushyira hamwe amagufa kugira ngo berekane ko abantu bapfuye barenze miliyoni, nyamara abo bantu bafite amazina. Ikibazo ntabwo ari imibare, ikibazo ni uko buri muntu muri twe wabuze umuntu azi izina rye.